Umva se, umva ka. Yesu we! Nta kuntu wandangira ahantu wambonera wenda aka Bluetooth nyine? Nyine ndi kukubwira, nta kuntu wandangira radiyo nyine ya makeya, ibyo ndimo ndakubwira. Ariko abantu b'iki gihe musigaye mukuraho icyizere. Wowe radiyo ntabwo wabona ayo yishyura, ariko nako ibyo ngibyo tubyihore, nta nubwo ibyo ngibyo bikwiye. Banza usubiremo izina, banza usubiremo izina. Nk'ubu uhuye n'umuntu utazi izina ryiwe, ubwo wamwita gute? Ushobora kumwita bosi cyangwa irindi zina ariko ritari Kadogo. Ariko si bose, hari igihe rero umuntu Okay, uri komisiyoneri sorry. Nyine ni hari igihe umuntu uri wawe. komisiyoneri, ukareba umuntu uri kugusaba ikintu, sha yego koko, ukabona n'ubushobozi nta nubwo yabona. Ubwo urashaka radiyo? Ubwo ndashaka gitari, radiyo nyine. Ok, ndumva uri sérieux, wamaramaje. Ngambwira rero, ufite iki? Umva nyine ndashaka radiyo ivuga neza, ku buryo niyo yaza kugusura yakumva ivuga neza, idasharamye nyine, ivuga nabi. Sawa, nakumvisha ufite gahunda. Amafaranga urafite? Amafaranga ndayafite. Aha, amafaranga urayafite, ayo ndakwaka yose urayampa? Oya nyine, uhora abanza uyinyereke, menye niba ari neza. Nimbona ari neza, ntayishime. Ibyo byihorere, ibyo byihorere. Ok, nta kibazo, wowe nyaruka uransanga hano. Ok, ndabizi urayishima man, ndabizi urayishima. Kanzi guma ahangaha, ndaje ngusanga, gumaho. Yesu we! Nari nyizanye. Akira. Mbo ahubwo se Yego. kugira ngo uzi kuri kuzima tutabanje ngo Oya, turavugana, nta kibazo. Ntabwo nta kibazo. Reka ye. Ikintu nzaniye gutya ni ishyashya? Eh, ni shyashya cyane. Harya ubwo bundi man, ubwo twumvikanye angahe? Eh? Twumvikanye? Kumvikanye 30, shyiraho 30 nane. 30 man, n'uburyo mbona yabaye. Mbanza nyicurange ku buryo kugira ngo wumve ukuntu imeze. Ntaribi man, we cyane. Njye nyicurange kugira ngo ni ukwikora. Yego, ntabwo ngashyiraho 30 twigendere. Ariko nyine man, undi sinakuntu nsigira nimero, yapfa mwaza guteza ingaruka. Nimero ntabwo ari ngombwa. Njye urumva nakugurisha ibintu bipfuye? Ariko abantu b'iki gihe mwa shyiraho mirongo Nta itatu kibazo, tugende. nta kibazo, kankurebere. Umfashije gutya, umfashije gutya, umfashije gutya. Ibyo nkuramo amafaranga. Egera vuba, hari ahantu naringiye. Ngo nta kibazo, sawa. Zana amafaranga. Sawa. Gusa nyine gahunda uyibuke. Oh, umva se, ariko umva, twahuye urimo uraza gutya, ushatse wahita unasubira inyuma ukagendera hano. Oya, impamvu njye nuko Nta kibazo, nyura hano kuko niho wari uvuye. Ugeze ngo Ego, nyura hano, ego win. Ubwo byari nijoro, tujya kubona turabona ibintu byose birazambye, radiyo ngo Ugize ngo birizamo ibintu bimeze nk'ibizombi na we oya, njyewe tuvugana nyine, ndajya kukubwira ngo ndashaka radiyo nshyashya, nubwo ndi kuvuga imwe baba bapfunikuje ibiri nshyashya. Ubwo nawe nyine nkuhaye ikiraka, ubu yinshakira mu gihe ndi kubona abandi. Nabyihoreye kuyishaka, radiyo nshyashya turi bukubonere. None se urashaka radiyo? Nawe wayishakaga se? Njye ntabwo radiyo nayishakaga, ahubwo njye nayigushakira. Ahubwo wowe uri kuvuga ngo uyinshakire. Yewe, nyigushakire. Ok, urafite? Noneho mva nkubwire ibintu byose ukuntu bimeze kuva kuri 1 kugeza kuri 40. Yego. Ho, dufite ikirori. Aha. Kandi ubwo turi kuvuga twihuta kugira ngo ibintu Yego. Dufite ikirori. Yego. Ikirori kirimo abanyamuryango nyine bose bakubiyemo abanyamuryango. Ariko ubwo ntuze kumbaza ari ikibisi. Gusa ariko biremewe, nta kibazo. Ntacyo, Yego, ntacyo. yego. Ubwo nkaba nkeneye radiyo Radiyo. imwe ivuga ku buryo umuntu ayegera nyine yakubita ikintu kigahita. Ariko yaba ari nshyashya, yaba atari nshyashya, nta kibazo. Icya mbere ni ukivuga. Oya, njyewe nshaka radiyo nshyashya. Upfa kubivuga. Ujya ariko nshaka radiyo nshyashya imwe baba bapfundikuje. Rero wa mugabo, Yego. ndumva wowe unashobotse. Radiyo ndayifite, radiyo ndayifite, gusa imaranye igihe, ariko ntekereza ko ivuga kurenza inshyashya. Iravuga kurenza inshyashya. Ariko ubwo nari ndi gutana twari turi kumwe. Mfite radiyo, boss, mfite radiyo kandi ni nini. Ndakeka ibyo bintu yabigukorera, ni za zindi z'imyeru nziza nziza nshyashya. Oya, ariko nahise nibuka ko abana badakunda. Uzi ko iyo radiyo ariyo ku murenge baniye wa mumeya agiye kwiyamamaza. Jesus, Jesus. Meya wacu se? Meya wacu se? Ba mwana, ni ukuvuga meya wacu. Amafaranga urayafite? Bayiniye bagiye kwiyamamaza, uriya meya wacu agiye kwiyamamaza. Bakundi bari gushiramo n'ibigoma. Ntabwo wari uhari. Bidundadunda. Ntabwo wari uhari. Oya, nari bari gushiramo ibigoma. Ntabwo wayumvishe. Urayifite? Niyo radiyo. Bo niyo radiyo. Niyo radiyo. Tubipanga. Yego. Tubipanga ahubwo. Nawukunze cyane. Ariko rero kumva nawe twapfa gupanga ibintu ntari kubona. Oya, ndi kubyumva cyane, ndi kubyumva. Nawe uba uri umugabo, uri Mba kubyumva. ndi kubyumva, ariko usibye ko nta n'ikibazo. Hey. Okay, mu rugo ni ahangaha haruguru. Ni haruguru, urukumva ko turi n'abaturanyi. Ibi ngibi ni ukushaka kurya amafaranga y'abantu. Nzajya nza iwanyu. Urukumva ko wananzoga nyine. Oya, nzangusura. Yeah. Okay, kanjye nyizane, noneho turavugana nayizanye, nta kibazo. Mbe ndi hano noneho. Ega manga. Kuri rino buye niho ngaho mpaka uje ukandeba. Kansi, kansi, kansi. I am waiting for you. Waiting for you. Ariko buriya nkavuze neza ra. Ariko natwe. Waiting for you. Natwe. Uzi aribyo ndi gutekereza. Kariya kantu, I am waiting for you. Akira. Dore iyi ngiyi niyo radiyo, boss. Iyi niyo wari uri kuvuga biyamamariye. Iyi ngiyi. Bo, iriya nubwo twakwirirwa tujya mu bitiro byenze, uraramo phone hano. Yego. Kuramo hano. Oya, kuri Ni gukuramo ibiremwa imbere. by'Imana Kandi ari yashyizeho, ngiyi. ibaha power, ibaha imbaraga. Gira vuba, hari ahantu Gutya sha. hari ahantu nari ngiye. Dushyiraho amafaranga 500 wihuse. Tuyashyiraho. Kuramo password. Yashyiraho naho ntabwo na Hari ahantu nari ngiye. Nakirwa mburana kuko ndi kuburana ku Oya, mafaranga. hari ntabwo waburana rwose. Shyiraho. Ariko nushaka shyiraho 1000 mwa. Ariko kamushyiriraho iyindi sengane. Man, uri sérieux, man? Nawe ndizereza uri kubona cyangwa nuko ndi guseka. Akuze ibintu waba unkoreye. Umwana kanywere. Tubipange neza mu 1000 ngurengereze sengane. Noneho wese ubona ko mbivuze binaseka. Urahama 60,000. Ibyo bintu papa yapfuye arizo nzozi afite zo kugera ku 60,000. Okay, boss. Ma 25 basi. 25 iradiyo kandi urayizi, hari ahantu nari ngiye. Ikirangaye, ikirangaye. Ayo uri gutekereza yose ariko atari munsi 27. y'icya 27. Shyiramo password, shyiramo Bo, kanyweye 24. Mbwira password. 24 niba ari ya radiyo biyamamarishaga. Okay, nta ribi, nta ribi. Kuba 24. Mbwira password, mbwira password. 24 yashyiraho, ariko ibyo MTN irakubwira ubyihangane. None se ntayo ufiteho? Ufite hangahe se? Kugiraho ariko menya hariho 19 ashaka. Reka nyashyireho. 19. Gushyiraho Yariho. 19. Ariho. Andi uzayama nitwongera guhura. Ntacyo tuzahura, uzatunamo akantu nyine ungurire nk'umusani wagutayeho radiyo rwose. Nta ribi, igira vuba, hari ahantu nari ngiye. Bwaki byakura. Okay, ndayoherereje. Wabonye ko kizeho 19,500. Okay, ubwo nta kibazo. Ntacyo bawita Owen. Okay, nta kibazo. Ntacyo, ariko 19 ubu yari ariho ra Owen. Iki? Owen, Owen, Owen. Mbe tubibone none. Alaikum, alaikum. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Amakuru se? Ni sawa, nta kibazo. Yego, sawa, nta kibazo. Umva se, reka nkubwire. Ubu nona turimo turashaka radiyo, wumva? Ura Bro, wundi mwendi no kuba. Umva se, ibiceri biri gutya. Turi muri izi karitsiye se? Yego, murashaka ni Turashaka radiyo. Radiyo. Speaker. Yaba ari J-Pack, yaba ari Super Number One, yaba ari X-Bus. Uretse None amafaranga murayafite? Turayafite. Okay, magara hano ku ruhande gato. Ndaje, ndaje. Reka nkwereke aho umbwira umugabo. Akira, gira gutya, gira gutya, ndaje, ndaje. Noneho turapfumura. Urumva? Ubundi ni kurara. Ni ugushyiramo gutya. Wowe usagera amazi. Akira. Cyaza none. Ha. Ko ni renze. Iyi ngiyi ku murenge barayikoresha. Ku murenge se bayikoresha habaye? Nyine barayinira, urumva? Ariko nimwe nyise nyiba nk'abajama. Noneho uri kampani itiza. Bazajya, oya, baza noneho baza kuyibaka none. Ugize ngo iki? Eh. Ni boro ko wagira ngo yarasaraye mwa. Banze nyicane kugira ngo ubyumve se. Bayicomekera hese nyine? Nyereka ahantu bayicomekera. Nese ntabwo uri kubibona? Baratsa bakazima. Nyine icom Mpa amafaranga ngende. Ni umusani, si umusani. Gira. Nyine bayicomekera Nyine insinga dore. gusa se? Nyine uratsa. Bacomeka he nyine muri purize? Eh? Bacomeka. Nyine dore uratsa. Oya. Twereke. Nyine. Natwereke. Bacomekera he muri purize? Bacomeka muri purize nyine hajya. Oya, muri purize urabona yakoze nyine. Wowe ni gute man urifata ku mugaragaro ugashaka gutubura, ugatubura n'ibintu bigaragara? Ugize ngo iki? Kuzuba mwa. Dore ni radiyo nziza nka radiyo ibiki ubu nta. None se iyo ivuga gute? Nyine baracomeka. Insinga ziri he? Bacomeka he nyine? Comeka ivuge turebe. Umva. Ivuge turebe. Oh my God, iboro yarasaranye, ntabwo ari. Mbaze mwana, umva, banze ngubaze. Ariko sha, wavuye mu bujajwa nkabanza nkakubaza ibyo ndi kukubaza. Ariko abasaza Ugize ngo reka ukwese ubanze. Umva nkubwire, na radiyo mubonye iri gucana muri zino mihanda. Akuwe bite? Nze ndi kukubaza radiyo igiye hano muri no muri. Radiyo se nyine? Kandi nza ndababajije, barambwira hano ni mu Gashara. Bande se bande? Abantu bose nabaje. Bande nyine uri kumbwira bande kugira bamenye? Abantu none. Umva, buri muntu hano afite umutwaro we. Twebwe ni gute duhura n'umutubuzi ku manywa? Eh? Nanjye ari umutubuzi. Jesus, Jesus. Uri kudufatanya na Noneho- stress. Komeza wirukanke. Noneho na wowe nizi namubajije ibintu byose yanga kunsubiza. Wowe ni zinini? Wowe ni Uwo ni wowe ni Wowe ni uri kuvuga ni? Mbabare n'abandi baraje, noneho twanababaza ibintu byose bigakemuka n'urubanza rwe. Mumbone unjyane. Akazakumiro. Nukuri pe. Oya, mumbabare, mumbabare nukuri. Radiyo yabaye ikibazo muri ino minisiteri. Mwambabare, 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 mwambabare. Nukuri pe, wambabariye radiyo y'umweru. Mbabara nukuri pe. Oh my God. Genda nagupfukamira. Nukuri. 30,000 byanjye. Ariko ubwo wowe nawe twiganye muri nuzi muri segonderi, twariganye, wowe twariganye. Wambabare. Naho twiganye, uretse rero dukemure ikibazo ku kindi, uretse Hari ibintu bitari uretse dukemurane ikibazo ku kindi. Umva hano, nyumva muze, nyumva. Uko muri batatu muri abatubuzi. Jesus. Ariko abatubuzi ibi. Muri abatubuzi. Ugize ngo iki? Wabisobanura? Ni radiyo. Radiyo. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi? Nawe. Ubu Kigali nkaho mbona umeze nkazo wajye N'ubu Buretse. Ariko bro, ntabwo ari we mu gitondo wangurishije radiyo mu Ntabwo wambeshya. Wavuze ubwo rukumva niwo ubabaza njye wabuze 19. Ase manu, usibye kwanduranya uyu muntu ubu nkawe uri kubona wamukorera iki? Wamukorera uyu nyine? Usibye kumureka se akagenda akagwa ku bandi, hari ikindi Hari wamukorera? icyo wakora. Reka ngubaze. Ndumva ibibazo mufite birenze ibyacu. Twebwe yaraje kutugurisha radiyo. Nta kindi. Gusa radiyo watuzaniye, ntabwo twari tunananirana. Ino radiyo rwose niyo mpamvu nayibonye neza. Njye Yarapfuye. nanjye Yarapfuye. ntabwo kunanirana utananiye. Mwananiranywe kandi wamwishyuye. Namwishyuye. Wese wamwishyuye se? Wowe. Namuhaye 30,000. Namwishyuye da nawe. Nukuri pe, radiyo yanjye ndayikora. Twari tubanye neza. Si 30 yawe nawe si 19? Uri kuraseka. Koko he nyirizina.